Vanga n'abaveni. Ariko barahari. Nyine ubwo bukererwe, urumva hari ikintu byazakuraho rwose. Abantu babitangatangire hafi, bikiri hafi, bigifite igaruriro, kuko mu myaka iri imbere Ntabwo biba bifite ahantu nyine biri burangirire. Bo iyo topic nyine ngenda numva ku bwanjye. Oya, nta n'uwayivuga ngo ayirangize n'abantu. Muri comment nabo Nabwira ngo bazatubwira. Ntibihangane, nabo bazatubwira. Nta muntu wayivuga ngo ayirangize. Uko Sha, muri babyumva. comment muzakomereze aho twagishishikaje. Tubwire uko mubyumva nyine natwe Nibumva tunumve tugomba no nyine. kubikomeza tuza, kuko ewana hari byinshi byo kubivuga. Ya, hari byinshi byinshi cyane, hari n'izivuka buri munsi n'indi nkuru zivuka buri munsi utapfa kumenya ako kanya, ziba zivuka buri munsi. Sha, Neidi. Yo. Mana, mwakoze kudukurikira kabisa. Reka tuzavuge ku bindi. Reka Cyangwa tuzagaruke tuzakomerezeho, cyangwa ibintu byo kuvuga hari byinshi cyane. Ubwo nyine reka twanzurire ahangaha. Murakoze cyane.